reka ibyo kurya byawe bikubera umuti, ntutarya ibiryo nk'umuti, bizarangira imiti guhindukiye ibiryo. Iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Socrates yabivuze neza ngo abantu bamwe babereyeho kurya ariko twe turya kugira ngo tubeho. Nabwiye ko abantu barya kubwa impamvu ebyiri, turya kugira ngo tubeho, kugira ngo tubone imbaraga umubiri wacu ukeneye, ndetse no kugira ngo ubuzima bwacu buhore buringaniye. Nibyo bita homeostatic eating. Niyo mpamvu igifu kirangije akazi kacyo, bitunga umubiri bikaboneka, ibidafite icyo bimaze mu mubiri bikajya mu mwanya wo gusohoka. Ni ibintu bihita byikora yuko ubwonko buhita bubona ayo makuru bukarekura imisemburo ikumenyesha ko ugomba kurya aribwo wumva ushonje. Akazi k'igifu ubundi abahanga bavuga ko kamara amasaha 4, igifu kikaruhuka amasaha 2, hanyuma nyuma y'amasaha 6 akaba ari bwo wemere gufata irindi funguro. Numva niba ufashe ifunguro none ahangaha urategereza amasaha 6 kugira ngo ufate irindi. Ubundi abantu barijya kugira ngo babeho iyo formule barayikurikiza, kuko burya n'uburyo ufatamo amafunguro bugira n'isano no kubuzima bwawe buhagarara, bugira n'isano no kubuzima bwawe bumera. Iyo ushaka rero kunoza neza ibijyanye n'imirire, gerageza hagati ifunguro rimwe n'irindi hajyemo amasaha 6 byibuze, byibuze rwose. Hanyuma byagera nimugoroba mbere yo kuryama, gerageza hagati y'ifunguro no kuryama hazemo byibuze amasaha 4. Ane rwose. Ntabwo ari byiza kuryama igifu gifite akazi kenshi. Cya mbere bishobora guhungabanya ibitotsi, binagira ingaruka mu migogorerwe y'amafunguro runaka abantu baba bafashe. Hanyuma hakabaho rero n'ubundi buryo bwitwa hedonic eating cyangwa se hedonism, turya tugamije kwinezeza. Ahangaha urya kugira ngo uringanize ibyiyumviro byawe, ntabwo bushonje kenshi, ahubwo urya kugira ngo winezeze. Iyo ubereyeho kurya rero ushimisha akanwa ukazahaza umubiri, warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa ugasigasira amagara. Ibiryohera akanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu, ahubwo rimwe na rimwe bisharira akanwa bikaramira amagara. Uburyo bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato ntibuka gushuke ngo ukwibagize kutabereyeho kurya, ahubwo urya kugira ngo ubeho. Umuntu ashobora kuvuga ku mavuta ya olive, amavuta ya elayo, amavuta ya elayo cyangwa se amavuta ya olive, namwe mu mavuta akundwa n'abantu benshi. Ubundi niyo mavuta wakoresha mu buryo bunyuranye ntatera ibibazo, wayarya wayisiga byose birashoboka. Ni amavuta y'ingenzi ku ifunguro iryo ari ryo ryose rwose. Iyo ukunda kurya aya mavuta ya olive nk'abantu bakunda kuyakoresha cyane nk'abanyamediterane bazwiho ko baramba cyane kurusha abandi bantu batuye ku isi, ni ukuvuga icyizere cyo kubaho kiba kiri hejuru ari kirekire cyane, kandi badakunze kwibasirwa n'indwara zibasira abantu, umutima, diyabete, kanseri, kubera kurya aya mavuta ya elayo. Aya mavuta agizwe n'ibintu bitandukanye, habamo ingufu, habamo ibinure, habamo omega 3, omega 6, vitamini E, vitamini K, ya n'izindi ntungamubiri nyinshi zitandukanye. Ibi byose rero bifatikanyirije hamwe bifasha umubiri. Cya mbere, aya mavuta azwiho kugirira akamaro uruhu mu buryo bunyuranye, yaba kuyisiga no kuyarya bishobora kurinda umwera, bishobora kurinda gusaduka iminwa n'uduheri twa hato na hato ku ruhu. Anafasha n'ibisebe gukira vuba, akanabirinda kujyamo mikrobi, arwanya ibibazo bijyanye n'igogorwa, akanarinda indwara zinyuranye z'amara ndetse n'iz'igifu. Aya mavuta kuba arimo aside yitwa oleic ndetse n'iyitwa hydrogestrozol, bituma rero arwanya kubyimba kw'impindura cyangwa se pancreas. Afasha none mu kurwanya indwara yo kwibagirwa ikunze kwibasira abasheshe akanguhe. Afasha no mu guhangana n'indwara zifata umwijima na kanseri yawo. Aya mavuta ya elayo ni ingenzi cyane mu guhangana n'indwara zinyuranye z'umutima
nk'izo kuziba kw'imitsi bishobora gutera n'umuvuduko udasanzwe w'amaraso, izo kwangirika kw'imitsi ijyana amaraso mu bwonko bigatera stroke, n'izo gutera nabi k'umutima. Aya mavuta kandi ni meza cyane mu guhangana na kanseri zinyuranye, yaba iy'amabere, iy'amara n'iya prostate. Anakoreshwa mu kuvura ibishyute cyangwa se mu kuvura ubushye, mu kuvura iminyate n'izindi ndwara zose zakwangiza uruhu. Anarwanya iminkanyari, yaba iza mu gahanga cyangwa se munsi y'amaso. Kimwe n'uko arwanya ibinure byo ku nda, kwa kundi umuntu aba yarazanye ibinure byinshi ku nda cyangwa se ibinyenyanza. Ni meza, muri make arwanya umubyibuho. Mu gihe andi mavuta ashobora kongera umubyibuho, aya yo aza akora ikinyuranyo, aya aza akora ikosol, afasha no mu guhangana na cholesterol mbi. Aya mavuta rero ku ruhu ni ukuyisiga, ushobora kuyisiga yonyine cyangwa se ukagura amavuta yo kwisiga avanzemo, ariko iyisize yonyine nibyo bigira umumaro vuba vuba. Ariko nk'uko nkunda kubabwira ngo fresheri barazirya kurusha uko wenda banazisiga. Yego, no kuzisiga ni ngombwa, ariko kuzirya ni ngombwa cyane. No kuyarya ubwabyo bigira umumaro cyane ku ruhu, kandi mu buryo buramba. Mu buryo buramba ku bisebe n'ahandi hangiritse nko ku ruhu, naho ushobora gusigaho. Kimwe no ku munwa, kwa kundi umuntu aba afite iminwa isatagurika, ushobora gusigaho amavuta ya elayo. Hanyuma ku bindi uyakoresha, uyashyira nko mu biryo runaka, uyasuka mu byo kurya bimaze gutogota byenda gushya, ntabwo byemewe kuyakaranga. Nk'uko andi mavuta bayakaranga, ntabwo aya ngaya byemewe. Iyo akaranze uba wishe cyane umwimerere wayo n'umumaro wayo, ukaba hafi ya ntawo. Niyo mpamvu ari byiza nko kuyashyira kuri salade cyangwa se kuyasuka mu byo kurya bimaze gutogota cyangwa se byenda gushya. Yani bimwe mu bintu wazirikana cyane. Iyo yapfuye cyangwa se iyo yangiritse, ugomba guhita uyahagarika. Ubwirwa n'iki ko yangiritse? Ni igihe atangiye kuzamo umunuko, kumva arimo arahumura nka vinegre. Icyo gihe uba ukwiye guhita uyahagarika kubera ko aba yapfuye cyangwa se aba yangiritse. Nanone mu kuyakoresha wirinda kuyapfundura ngo umare umwanya munini utarayapfundikira. Ni bimwe mu bintu biyangiza, ukanayabika ahantu nyine hadashyushye kandi hatagera urumuri. Ni bimwe mu byagufasha gukomeza kuyasigasira. Bikaba na byiza yuko wenda wajya ugura make wabasha kumara vuba. Ni bimwe mu bintu byagufasha rero gukomeza gusigasira amagara yawe. Amavuta ya elayo rero ni meza cyane, ni meza. Hari n'uburyo abantu bayakoresha bakesha amenyo yabo. Hari uburyo ushobora kuyakoresha rwose amenyo yawe akaba urugwererane. Amavuta ya olive arazwi cyane, arazwi. Arinda indwara nyinshi nyinshi nyinshi, arinda n'ikirungurira. Uzi ko kunywa akayiko gato k'amavuta ya olive mbere yo kurya bifasha abantu bakunda kurwara ikirungurira. Anafasha n'abantu bagira ibibazo bya aside nyinshi mu gifu, afasha umwijima gukora akazi kawo neza uko bikwiriye, ntabwo agira ibinure bibi. Urumva rero bifasha umwijima cyane. Ni ukuvuga kuba atagira ibinure bibi bya cholesterol bituma atongera ibyago byo kugira utuntu tumeze nk'utubuye twipfundika mu mwijima. Kuba yihutisha igogora ry'ibyo umuntu yariye nabyo ni bimwe mu bintu bifasha. Bifasha amara gukora neza, n'ibisohoka bikaba byasohoka mu gihe cya nyacyo mu buryo bworoshye cyane. Muri make ikinazwiho cyane no gukumira indwara z'umutima, agafasha no kuzamura ingano y'ibinure bikenewe mu mubiri, akagabanya ahubwo ibinure bibi ari nibyo biteza indwara, harimo n'indwara z'umutima. Afite n'umwihariko kuba akungahaye cyane kuri vitamini K, bituma afasha imitsi y'imijyana y'amaraso gukora neza, afasha n'indi mitsi y'umubiri w'umuntu gukora neza, bikaba byarinda indwara zitandukanye harimo za thrombose du sang. Hari uburyo amaraso ashobora kwipfundika nko mu mutsi agasa nakoza akabuye mu mutsi, aya mavuta rwose arabirwanya.
Inzobere zitandukanye zagiye ziyakoraho ubushakashatsi ziza kugaragaza ko aya mavuta ariyo mavuta y'ingenzi cyane abantu bazirikana, kimwe n'uko arwanya cancer. Kuyakoresha kunywa akayiko gato kagarama 10 k'amavuta ya olive bigabanya 25% by'ibyago byo kurwara kanseri y'ibere. Ibyo nabyo babizirikana abantu. Amavuta ya olive rero yubahwe. Ubundi kera ibiti byari bigiye kwiyimikamo umwami ngo abitegeke byinginga igiti cy'umwera iyo biti ujye udutegeka. Nk'uko mu ishyamba umwami w'inyamaswa zindi ari intare, mu mbuto umwami twabonye ari iki? Mu mbuto twabonye umwami ari itende, ariko aravuga ko umwami w'imbuto ari umwembe, kandi bakavuga ko umwami kazi ari pome. Ya wagera mu mboga umwami ni intoryi, intoryi burya ni umwami w'imboga. Iyije rero mu biti umwami ni umwerayo. Kera ibiti byari bigiye kwimikamo umwami ngo abitegeke byinginga igiti cy'umwerayo biti watuba bari ukadutegeka. Muzasome mu bacamanza mu gitabo cya Bibiliya, abacamanza igice cya 9 umurongo wa 8. Kera ibiti byari bigiye kwimikamo umwami ngo abitegeke byinginga igiti cy'umwerayo biti ujye udutegeka, ariko umwerayo urabibaza uti mbese narekeshwa amavuta yanjye akoreshwa ibyo kubaha Imana n'abantu no kujya mpungabanira hirya no hino hejuru y'ibiti. No kuvuga umwerayo ushobora kuba warabyanze. Muri make ntabwo wabara inshuro Bibiliya igaruka ku kamaro k'amavuta ya elayo, ntabwo wazirangiza rwose. Mu gihe cya kera aya mavuta yakoraga ibintu byinshi nko kwimika abami barimo Dawidi na Sawuli, abatambyi n'abahanuzi, kandi aya mavuta yomoraga ibikomere kubera ko bahoraga ku rugamba iminsi myinshi barayifashishaga bayomozaga ibikomere. Muribuka nko muri Bibiliya hari umuntu wakubiswe n'abambuzi wamanukaga ava i Yerusalemu agiye Yeriko, bamwomoje amavuta ya elayo. Ikindi barayaryaga bakamererwa neza ko atagira ingaruka ku buzima, na n'ubu rero niko bikimeze, hashize imyaka ibarirwa mu bihumbi rwose. Bisa nk'aho akamaro k'amavuta ya elayo kakiri ka kandi, nubwo abatuye isi bitakiborohera cyane kuba babona y'umwimerere. Nyuma rero y'ubushakashatsi butandukanye abantu bagiye bayakoraho ubushakashatsi bazi kugaragaza ko aya mavuta ari meza cyane mu buzima bw'abantu. Muri make niyo mavuta ya mbere mu mavuta yose akoreshwa. Ukuntu rero wagira amenyo y'umweru ukoresheje amavuta ya elayo, harya amenyo ahindana bitewe n'ibintu bitandukanye, biterwa n'ibintu bitandukanye. Uzi ko n'ikawa ubwayo ishobora guhindanya amenyo, ikawa, icyayi, ikingiki cy'amajyane, ukaba wanakora isuku mu menyo ariko ukabona amenyo yawe ntabwo ryabara ryayo ry'umweru rikiri umwimerere. Aho kugira ngo rero ukoreshe ibindi bintu runaka wagerageza n'ubu buryo. Nigeze kubabwira uburyo bwo gukoresha amakara, hari uburyo bwo gukoresha amakara nigeze kubabwira, byibuze nka kabiri mu cyumweru ibrosheshe aya makara. Aya makara mujya mubona mu bagorozi, na makara aba yaratunganyijwe hanyuma bakayasya nyina kabifu. Ushobora gufata makeya ukayashyira ku buroso ukayibroshesha nta kibazo na kimwe, nk'uko wibroshesha umuti w'amenyo. Ufata uburoso ukabukoza nko mu mazi bugatota, ubundi ugashyira hariya makara ukiborosa nk'uko usanzwe wibrosa, byibuze ukabikora nka kabiri mu cyumweru. Ni bimwe mu bintu bishobora gutuma amenyo yawe yahindanye yongera kuba umweru dede. Hari n'ubundi buryo bwo gukoresha amavuta ya elayo. Nakuvuga iyo ushaka gukoresha amavuta ya elayo kugira ngo amenyo yawe ake, bigusaba by'umwihariko ari amavuta ya elayo yo mu bwoko bwa extra vierge. Aya ngaya niyo wagerageza. Uretse ko n'ubundi bwoko nabwo ushobora kubugerageza ukareba, ariko aya ngaya niyo nakurangira. Muri make ikintu ukora, ufata ayo mavuta ukayajundika. Fata ayo mavuta uyajundike cyangwa se uyasige ku menyo
ukoresheje ibintu runaka, ushobora no gukoresha uburoso, uburoso bw'amenyo, ushobora no gukoresha ipamba ukagenda usiga ayo mavuta ku menyo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, hanyuma ukaza gufata makeya ukayajundika nk'ukujundika amazi, ukayajundika nko mu gihe kingana wenda n'umunota umwe cyangwa se iminota ibiri, wamara kuyajundika iyo ushatse uranayamira cyangwa se ukayacira biterwa n'uko ubishaka, unayamize nta kintu na kimwe yagutwara rwose. Iyo umaze rero kuyamira cyangwa se ukayacira nka nyuma y'iminota runaka nk'itatu, ine, itanu uri brosa nk'uko bisanzwe, ibi ngibi ubikoze nka gatatu mu cyumweru amenyo yawe arongera akaba umweru dede. Hari n'uburyo ushobora kujya muri farumasi bakaguha bicarbonate de soude, iyo bayiguhaye nayo ushobora kuyivanga n'amavuta ya elayo noneho ukabyiboroshesha nk'uko wiboroshesha umuti w'amenyo. Ibi nabyo bikoze nka gatatu mu cyumweru amenyo yawe agenda asubirana ibara ryayo ry'umweru aba yaragiye ata kubera ibintu bitandukanye. Nubwo ushobora gukoresha ayo mavuta ya elayo ukajya uyashyira mu kanwa ukayajundika mbere yo kwiborosa, ukayajundika nk'iminota wenda hagati y'umwe n'itanu, nyuma ukayamira cyangwa ukayacira biterwa no kubishaka, warangiza ukiborosa nk'uko usanzwe wiborosa, ukiborosa nk'uko usanzwe wiborosa. Ayo mavuta hari uburyo rwose afasha cyane mu kugarura isura y'amenyo, cyangwa se ugakoresha buriya buryo bw'amakara nababwiraga haruguru, bw'amakara bwo rwose ako kanya ukimara no kubikora uhita utangira kubona impinduka. Nk'iyo ubikora nka kabiri mu cyumweru ni bimwe mu bintu bikesha amenyo yawe mu buryo budasanzwe, ni uburyo bworoshye rwose bwo kugarura isura y'amenyo iba yarahindanyijwe n'ibintu runaka amenyo ahura nabyo. Nk'abanywa ibitabi bakunze kwangirika amenyo akaba yahindana uburyo babukoresha, banywa ikawa cyane, abanywa ibyayi birimo amajyani n'ibiryo turya mu buzima bwa buri munsi ni bimwe mu bintu bishobora guhindanya amenyo. Urumva iyo wabikoze ariko uranitwararika ku bijyanye n'isuku y'amenyo, ubundi kirazira kuryama mu menyo yawe hadafite isuku, kirazira rwose. Niyo mpamvu mbere yo kuryama ugomba kwiborosa uko byagenda kose. Iyo utangiye buno buryo bwo gukesha amenyo isuku y'amenyo yongera kandi, niba wiborosaga nka rimwe ku munsi ukajya ubikora nka kabiri byibuze, ukabikora mu gitondo na nimugoroba ugiye kuryama, nuvuga ibyo wirirwanye mu kanwa ukabikuramo ugiye kuryama wanabyuka nabwo ukiborosa, ni bimwe mu bintu byagufasha, cyangwa se mbere yo kujya ku kazi ukiborosa ni bimwe mu bintu byagufasha kugira ngo bitange umusaruro vuba vuba.